Kangahe radiyo? Radiyo ni muri cinquante. God have mercy Twaguha upon 100 us. se? 100, ndi kwishakira cinquante. Wareka tukaguha 100. 100 ni makenya Ushaka cinquante, ushaka 50? Oya, ni cinquante. Nimba atari cinquante nimwigendere. 50 sinabemera. Nimba ari cinquante mubwire ngewe nyibahereze. We mwigende, inzara irananyishe. Kubera iki bagukubise se nangwa wabaye iki? Inzara iranyishe mwana. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwiza? Wajya aho hepfo kureba ikintu. Aha turashize noneho, iki ni igituntu warayirwanyoka. Izuba rigisha abantu ese iki gihe aha? Ino si ni ubukene pe. Imyembe yanze gushya ngo umuntu yiryohe, iki biracyaka. Kuri ubwo nyine imyembe aka kanya yabihiye. Aha, abantu bose bamenye ubwenge aha mu musozi we bakwiye ukuntu abaye narushye. Abantu ko batangiye kuza. Bawa cyane we. Bimeze bite ko kugenda kigora? Uyu utaka. Iyanyu se ubundi radiyo? Radiyo. Ninde ukubajije radiyo? Ntabwo ufite. Ngewe ni radiyo yanjye pe. Iradiyo? Yose ni Iradiyo ni ishati wambaye se? Iradiyo none iyo radiyo iri he? Nayitoye. Ufite radiyo? Ibereke, ariko sinyuma. Irebe. Uzi ko mwana telefone, izi telefone? Iyi telefone zirahenze, telefone nk'ino. Igura mana we. Cyane tugishuke, cyane tugishuke we. Reka tubaze turi gushaka angahe. Tukibaze, tukibaze. Telefone gushaka angahe? Telefone gushaka angahe? Ntabwo nakuye. Simbi ukuntu ameze ati utimbizi. Wateye radiyo yose uri gushaka angahe radiyo? Radiyo ni mumbe cinquante. Cinquante? God have mercy upon 100, us. ndi kwishakira cinquante. Wareka tukaguha 100. 100 ni makenya numbe cinquante. Ushaka cinquante, ushaka 50? Oya, ni cinquante. Nimba atari cinquante nimwigendere. 50 sinabemera. Nimba God ari have mercy cinquante upon us. mubwire ngewe nyibahereze.